Ni ibyishimo byinshi kuri njye. Mu buzima bwanjye nibwo nari ndi kumva uburyohe bwo gukunda, gukundwa ndetse no kugira umuryango. Imyiteguro irarimbanyije n'ibintu byose bimeze sawa, ariko hari ikibazo kimwe dufite. JB The Killer wari wapanze guteshwa agaciro imbere y'imbaga y'abagororwa bose, nyuma bikarangira dusanze atari we, ari nabyo byatumye pangira crise. Ntituzi aho ari. Dufite ubwoba ni ukuri ku bijyanye n'imigambi ari gucura. Gusa papa yatwizezaga ko amuzi neza. Mbibutse ko yabanaga na papa muri Amerika, baraziranye cyane. Gusa ubuzima bwa papa ntabwo ntibumeze neza, aracyari ku miti, gusa arishimye nubwo arwaye. Yirirwa cyane n'abuzukuru be, ibintu byakomeje kuba neza. Ni nimugoroba, ubukwe burejo. Ndi kuzinga utuntu twanjye niririmbisha gake gake, umuryango w'icyumba cyanjye urafungutse. Ni papa. Araza yicara imbere yanjye, andeba akanya afite envelope irimo ibipapuro byinshi. "My girl, igihe kirageze ngo mwishimire ibyo twavunikiye. Ejo ni umunsi wawe, ni umunsi wawe mukuru hamwe n'umuntu ugukunze. Uriya musore ni intwari. Uriya musore yaradufashije cyane igihe wari muri gereza. Urabizi akazi asigaye akora. Niwe wadufashije kubona izi mpapuro zose z'imitungo twari twaribwe n'abantu. Ndumva ibyo ari ibintu twazavugaho nyuma y'ubukwe dutuje. Akira gift yanjye, wenda nshobora kutazabona umwanya wo kubikugezaho." "No daddy, ejo uzaba uri mu basaza b'imbere. Urabizi ko nzanakwambika ingofero, ntabwo wazabura umwanya." Yandebye akanya, arongera arandeba, amarira yazunga mu maso, arampama. "Uyu munsi niwo nari ntegereje, umunsi nzashyingira umukobwa wanjye Agasaro, Agasaro ka Gashumba. Nifuzaga kuzabona umunsi umwe uri kwitegura ubukwe. Nifuzaga kuzabona uri kuririmbira umugabo wawe nk'uko najyaga ndirimbira mama wawe. Ubu niyo nakwipfira, ndabizi ko muzabaho kandi mukabaho ntawe ubirukaho. Wemerewe gutura aho ushaka muri Afurika y'Epfo. Hari inzu ndayiguhaye, ngiyo ibyangombwa byose bikwanditseho." "Wow, inzozi zanjye ndisi. Ntabwo nize yego, ariko ndabona ngiye kubaho neza kurusha benshi bize." Narebanye na papa, ninjira mu cyumba, nzana ya gitari, nta nubwo yari azi ko nyigira. "Wow, iyi gitari wayikuye he?" "Byose mbikesha Gerard, umuhungu nasanze mu cyaro kera, ntazi ko ari nawe uncle wanjye. Niwe wari watangiye kumbwira amateka yawe nuko abantu bakugambaniye bakakwica." Ya Gerard yari muto, ntabwo yari azi neza uko byagenze. Yabimenye igihe yansangaga muri Afurika y'Epfo, ni nabwo yamenye uko byagenze ngo nkomeze mbeho. Gusa byose byari ubushake bw'Imana. Buriya hari byinshi naciyemo mutapfa kumenya, ariko gake gake nzajya mbibanyuriramo. Nk'urugero, ntabwo muzi ko nisanze ndi umusirikare w'igihugu ukomeye. Reka tubyihorere twiririmbire. Yafashe gitari atangira gucuranga tumwe mu turirimbo twanjye. Burya disi azi kuririmba kundusha, naramufashije. Nyuma Cyusa na Yevi barinjira gake gake, baraza bicaraho bakurikira uko turirimba. Wow, mbega umuryango wiyunze ukuntu bari mwiza! Twararirimbye, nyuma turahoberana. Mu gitondo ibintu byose biri gushyirwa ku murongo, dekorasiyo zose ziri mu mwanya wazo. Ni imwe muri jardin nziza muri Kigali. Gerard na Igoro, mama Cyusa, muzehe wanjye, bose bari bahari. Mbega byiza! DJ w'ibihe byose Miss Yves nawe yamaze gutunganya ibyuma bye. Burya namenye ko kuba yarazanye na JB The Killer byari agakino, nabyo nzabibabwiraho next time. Uyu munsi ni umunsi w'ubukwe bwanjye, nta bibazo nshaka kwiteza. Narebanye na teacher wanjye w'ibihe byose mu ikoti ryiza, nanjye ndi mu gatimba k'umweru. Wow, byari byiza pe! Harya ngo umuntu wabyaye ntiyemerewe kwambara? Njye nubwo nigeze ubusugi, nakambaye nk'aho ndiyo. Imana niba izabimanira, nta kibazo. Pasiteri adusezeranya. Ijambo nagombaga kuvuga ni rya rindi ngo "I do". Jimmy nawe ni uko, abantu bose bakoma amashyi. Nyuma pasitori ati: You may kiss the bride." Nditegura ngo ngiye gusomana n'umugabo wanjye nikundiye murya neza. Umuntu tutazi aho yaturutse aba araturogoye. Abantu bose mu bukwe barikanga. Ntabwo nakwishima ko musomana mwishima mu byanjye. No, ibi byose narabikobokeye. Nabaye muri Amerika ningirwa musaza, nyifasha ibintu byose, ariko sinakumva ukuntu yanyitura ibi ngibi, gufata ibyo nakobokeye byose akabibagabanya abantu batazi n'aho byavuye, batazi n'uko byagenze ngo biboneke, ngo ni abana be, abana atazi neza igihe bavukiye. Ntabwo nabyihanganira. Ubu bukwe ntabwo bwakomeza. Nayimenye ko inzu yo muri South Africa wihaye izi ngegera, n'ukuntu narayigusabye ukayinyima, ntabwo nabyemera. Yari JB the Killer. Byose yabivugaga ahagaze imbere ya papa wari wicaye mu kagare. Twatangiye gusobanukirwa impamvu JB the Killer atwanga. Burya nifuzaga ko papa yakwiyunga n'abana be yabuze, atabonye umwanya wo kurera kubera ibibazo by'amashyari mu miryango. Jackie. Twaratunguwe. Burya JB the Killer yitwa Jackie. Nakoze uko nshoboye kose mwigisha urukundo, nakoze uko nshoboye kose mwigisha kubana n'abavandimwe, gusa ntabwo wanyumvise. Wakuranye umutima wo kwikunda no kwikubira. Tekereza ko nakureze uturuka mu muryango washaka kutwica. Ubwo rukundo ntabwo wigeze ubona, niyo mpamvu ingororano zagombaga kuba izi ngizi. Umwana wanze kumva nta kundi. Gashumba niwe wanoje kurasa. Nazanye amasasu abaza buri umwe hano ayicwa n'isasu rimwe. Sinshaka kuzumva abantu bari kwishima mu mitungo naruhiye. Mana yanjye! The Killer yakuyemo pisitoli, tubura icyo dukora, ayitunga papa mu gahanga. Nta bwoba mfite nyica. Ibyo naruhiye nabigezeho. Uyu munsi buri mwana afite ibyo yagenewe. Ntumbwire ko byose wabitanze ngewe ukanyima. Please, nagusabye kuba umwana mwiza urabyanga. Fata igihe uhinduke, uze mu muryango, nawe bazakugenera. Ntabwo bikubira nkawe. Ibyo byose JB the Killer yanze kubyumva, arasa isasu rimwe papa mu gahanga, agwaho. Ibyari ubukwe biba bitangiye kuba amaraso. Wibuke ko yavuze ngo yazanye amasasu abaza. Uwa kabiri yatunze imbunda yari ngewe, atangira kumbwira amagambo ansezera mbere yo kundasa. Nta kindi nari mfite cyo gukora pe. Gusa twari twaribagiwe ko muri famille dufitemo umurashi wizewe n'igihugu. Igoro sinzi aho yakuye imbunda. The Killer, wibuke neza ko ari ngewe murashi wizewe n'igihugu, wowe uri ingegera. The Killer yahise ankuraho imbunda, ayitunga Igoro, akora mu mbarutso, ariko Igoro nawe yari yabirangije. Isasu rya the Killer ribura control, rifata musaza wanjye wa wundi w'amajeti, nawe agwa aho ngaho. Oh my God! Nitwa Jo 12, duhure ubutaha.